Aho nturirimba ngo nawe bakubone, hari vuba cyangwa kera uzabona umugabo cyangwa umugore. Imana ntabwo wayikora ibyo ngo uyibeshye ngo: "Mana," ngo, "ndagukunda," ngo noneho nireba hirya ngo uyibwire ngo ukunda ibiki. Urugamba si urwacu, bene data mwese, ahubwo ni urw'Umwami Yesu. Nimwihangane, yanesheje Satani ku mugaragaro, natwe azatuneshereza. Urakoze, Mwami Imana. Ukuboko kwawe kurinda barakubonye muri rusange n'umuntu ku giti cye. Uhabwa icyubahiro. Imbabazi zawe nyinshi zitaduhora ibyaha byacu, ukaduha imigisha y'uburyo bwose, zituriho n'uyu munsi. Uhimbazwe. Waduhaye ijambo ryawe n'ibindi byiza, unaduhaye uburenganzira ngo dukomeze dusoza iri teraniro. Tubara ibyaha byacu byinshi, shaka aho muri twe ibyawe byahagama, uduhe Umwuka Wera tuzabishobore. Ubwo ugiye kuza, twese tuzaba abana bawe by'ukuri, dutere mu bwami bwawe. Twigishe, tubisabye mu izina rya Yesu, amen. Insanganyamatsiko isoza iri teraniro iri kutubwira ngo: "Imana uyubaha ute?" Bamusubiremo iryo jambo tugiye kuganira. Mbese Imana uyubaha ute? Igihe Yesu yabwiraga Abafarisayo, hari amagambo yababwiye wakwibaza ibyayo. Ngaho Yohana 5, Yohana 5, umurongo wa 42: "Ariko mwebwe ndabazi yuko mudakunda Imana mu mitima yanyu." Iryo jambo yababwiye: "Ariko mwebwe ndabazi yuko mudakunda Imana mu mitima yanyu." Ubundi iyo mvugo, bazi indimi, uturutse inkuru ruguru, ukaba uzi n'amateka y'Abafarisayo, ntabwo Yesu avuze ko badakunda Imana, oya, ahubwo avuze aho batayikunda. Ahakojeje agatoki: barayikunda ahandi, aho batayikunda ni hehe? Ni mu mitima yabo. Uyu murongo werekana ko burya Imana ushobora kuyikunda mu buryo bwinshi butandukanye, ariko aha bukaba ubw'Imana yemera ikaburutisha ubundi. Ndagerageza kuvuga Matayo 15, umurongo w'8: "Ubu bwoko bunshimisha iminwa, ariko imitima yabo imbaho." Hari abubaha Imana ku minwa, baririmba, babwiriza nk'uko ndi kwigisha, batanga amashimwe y'akanwa, bavuga iby'Imana, "Yesu ashimwe" na "Hareruya" na "Hamina", hari n'abazi kubivuga cyane, ariko ibyo akaba ari umushinga utangirira ku munwa ugasoreza ku munwa. Nicyo cyatumye Yesu arebye ibintu nk'ibyo, arangije aravuga ngo: "Ubu bwoko bunshimisha iminwa, ariko imitima yabo imba kure." Muri Yeremiya, igice nibaza ko ari icya 12, umurongo wa 2, reka turebe niba ariho. Yego: "Warabateye, bashora imizi, barakura, ndetse bera imbuto, baguhoza ku rurimi, ariko ukaba kure y'imitima yabo." Ababubahaga Imana mw'ubwo buryo bw'akanwa, uretse n'ibya Bibiliya, n'abasanzwe mu mvugo zisanzwe z'ubuzima bw'abantu, hari abo bajya bita ngo ni basekana imbereka, hari n'abo bita babasya ku ryinyo. Abo ni ababa bagerageje kugaragara ko n'abari beza, ariko hehe? Ku munwa. Uretse n'imbere y'Imana, n'imbere y'abantu, hari n'ababashimira mu iriro. Aba kuguhoza ku munwa, ariko imitima yabo itagutunga, ni umuhanuzi Yeremiya ubivuze. Ntabwo uko kubaha kujya kunezeza Imana. Yeremiya 7, oya, 9:7: "Ururimi rwabo ni nk'umwambi wicana, ruvuga iby'uburiganya. Umuntu wese avugana amahoro na mugenzi we ku rurimi." Ariko mu mutima we amuciriye igico, avugana iby'amahoro na mugenzi we ku rurimi, ariko umutima badafatanije. Ubwo kuba ari kubara rero, ubwo nabwo ni ubwoko bwo kubaha Imana, ni ukuyubaha hehe? Ku munwa. Ubwoko bwa kabiri, hari abaterana nk'uku nguku, bakaza aya mu gitondo ntibayasibe, ayo ku Isabato byo birumvikana, n'ubundi ntaho aba yari arajya, ayo mu mibyizi akayateranaho. Guterana gusa kutagira icyo gukora ku mico ye, ibyo nabyo bakabyita kubaha Imana. Ndetse abatazi n'igipimo Imana ipimiraho imico n'imigenzereze yacu, abo ubwo bavuze ati: "Uyu ni umukristo mwiza, nta n'amateraniro ajya asiba." Ariko uko adasiba amateraniro, ariko adasiba n'amatiku, bingana, binganya uburemere, urwango, imyaga n'imishiha, ariko aterana. Yesaya niwe wavuze ibyo. Igice ni icya 1, umurongo wa 12: "Iyo muza kunshengerera, ninde uba yababwiye ngo muze kundibatira urugo?" Reba, guterana Imana ntibinezererwe, ahubwo ugashyirwa ku rutonde rw'abari basa, abazi ingurube n'abazi akamasa, nibo byo bajya bashyiraho ibyatsi, atari zo mu Gikuyu nyine, zino zabuze uko zigira, ziba muri gereza. Muri bura ubwo batazagira ishyo rinini, kuko naho kuriragira bazagira n'ifumbire, bagashyiramo ibyatsi ngo iribate, haranuka, ntihanejeje. Ukaza gusenga, ukicarana n'abandi, ijuru rikavuga ngo: "Ubusa aje he kandi kugira ngo anibatire urugo?" Imigambi iba ikuzuye mu mutima mibi. Gusenga utagambiriye guhinduka, ngo aho uko wari uri ejo bitandukanye n'uko umeze none, ibyo bijya bituma ijuru rivuga ngo: "Waje ujya ubarwa mu banyubaha, ariko oya, uba waje kundibatira." Hari abandi bibwira ko gutanga nabyo byaba ari ikimenyetso cyo bubaha Imana, ndetse mu myizerere itandukanye, hahandi bakunda agafaranga, byo babigize urugero rw'ubuyoboke. Umuhanuzi witwa Mika 3:5 niwe wabivuze ngo bajya bavuga iby'amahoro, ngo ku muntu wese wagize icyo ashyira mu kanwa kabo, ngo utagize icyo ashyira mu kanwa kabo bitegura kumurwanya. Ndetse bakanatangaza itorero ryabaye irya mbere badapimye iby'umwuka, kuko thermomètre yabyo ntayo bagira, ahubwo bakavuga bati: "Batanze angahe? Miliyoni." Ati: "Aba nibo babaye aba mbere." Hari n'uwa mbere, hari n'uba umwe umwe ari we wabaye uwa mbere. Njya byumva mu myizerere itandukanye ngo uyu niwe wa mbere mu cya 10. Uwa mbere mu cya 10 ntabaho, nta n'uwa nyuma, keretse utagitanze. Uwungutse 1000 watanze angahe? Igiceri cy'100, uri uwa mbere. Uwungutse miliyoni nawe atanga 100,000, nawe ni uwa mbere, kuko mwese ni icya 10 kandi waracyujuje. Wa mbere ntiyaba, uwa nyuma wenda yaba utagitanze. Ariko baba bavuga ngo wa mbere mu cya 10, ngo umutware, ngo nahagurutse, ngo mumusengere, bakamusengera, kugeza ubwo gutanga biragirwa urugero rw'ubuyoboke. Murazi ngo Imana ibuza amafaranga. Ibibazo isi ifite, urwango mu miryango, abagabo n'abagore batumvikana, abana batumvira ababyeyi, abaturanyi n'abaturanyi basamanye, abami b'ibihugu barakaranije, iyaba ari dosiye zakemurwa n'amafaranga, ku isi arahari, biba byarakemutse. Hari abayafite baba bageze ku bibazo by'iwabo. Umutima ukeneye ikindi kirenze amafaranga. Ku bw'ibyo, ntabwo wagirwa uwa mbere nuko watanze amafaranga, ntiwanaba uwa nyuma kuko utayatanze. Rero abibwira ko gutanga nabyo bibaye bwo kubaha Imana, Yesaya 1:13: "Ntimukongere kuntura amaturo atagira umumaro, imibavu ni ikizira kuri njye. Imboneko z'amezi n'amasabato no guteranya amateraniro ndabirambiwe. Ibyaha bivanze no guterana kwera bikurweho. Imboneko z'amezi, iminsi mikuru byanyu mwategetswe, umutima wanjye urabyanga, birananiye, ndushye kubyihanganira. Nimutega ibiganza nzabima amaso." Ndetse nimusenga amasengesho menshi sinzayumva, ibiganza byanyu byuzuye amaraso. Ibyo Imana ntibishaka. Kuyubaha ari akanwa ntibishaka, ibyo gusa ntibishaka. Kuyubaha kuko wateranye, ibyo gusa ntibishaka. Kuyubaha kuko utanga, ibyo gusa ntibishaka. Imana ishaka abayubaha mu mutima. Nicyo cyatumye Yesu abwira Abafarisayo ngo: "Mwebwe ndabazi ko mudakunda Imana mu mitima yanyu." Kubaza amateka y'Abafarisayo, bari abanyedini, bari abanyedini bashobora kuba bararivukiyemo, banaribyariramo, baberamo abuzukuru n'ubuvivi n'ubumwira, babimaranye igihe. Ibyo gusenga n'uduhango tw'idini bari babizi. Bibiliya dusoma iratubwira ngo hari ibihe n'amasaha. Iyo byabaga bigeze, nubwo yaba ahagaze mu isoko, yarahagararaga akandamiza agasenga. Gusenga ku bantu bamwe bari mu nyumve biteye isoni cyane muri iyi si aho iby'Imana bidakunzwe. Umusore ajya agendana Bibiliya, bakajya baramubaza ngo: "Wabaye iki?" Ngo: "Warwaye ryari?" Ngo ni ikiranganjiji. Umufarisayo ibyo ntabwo yari abyitayeho. W'iyo saa 9, saa ngapi yabaga ageze nko mu isoko hariya muri kariyeri cyangwa ajya muri gare, kwari uguhagarara akavuga ati: "Witeka, ndagushimye." Ariko iyo misengere ngo Yesu akayireba, akajya arabura n'umwanda n'ubwaku bwayo yaba yarasize mu mutima. Ndatanga ingero ebyiri. Abafarisayo bari abagome, babambye Umwami w'amahoro. Ngo icyaha isi yakoze kuruta ibindi byose byigeze biyikorerwaho, ngo ni ugufata ibiganza bicigatiye isi n'isanzure, isi n'isanzure, bigateramo imisumari. Abari bayoboye uwo mushinga, iyi si izenguruka mu kirere, ibisikana n'indi mibumbe myinshi itagira ingano utabara n'imashini itabara, iyi si Imana yitaye ku biyiriho, ikita no ku biri ahandi no ku biri ahandi, uwo ni we Yesu ubicigatiye. Iyo mibumbe minini n'imito igendera mu nzira zayo, ibyo bita za orbite, izerera iyo yose, Imana ikabicigatira. Warangiza nawe ugafata inyundo n'umusumari, ibyo biganza bicigatiye aho nawe uri, ugateramo umusumari. Ngo nicyo cyaha isi yigeze ikora gikomeye kuruta ibindi. Ariko abari bayoboye uwo mushinga ni bande? Ni Abafarisayo. Baramubambye Umwami w'amahoro, baramubambye Umukiza, baramubambye ugabura, baramubambye uzura, uhumura, baramubambye ngo bafite n'umushinga wo kuzarwana n'Abaroma. Kandi iyo ngabo, Yesu kuba ku ruhande rwawe, ingabo ntizapfa, kandi byajya ibikora iri kure, n'iziguye yajya ivuga ngo nizongere zihaguruke, nizongere zihaguruke. Bakabareza immortels kubiza amateka y'Abagiriki, bakaba ingabo zidashira. Barangije baramubamba. Nta nubwo yazize icyaha, yazize ibyo. Ubwo yamukijije, abantu benshi bazamwizera. Nibamwizera, abayoboke b'idini yacu bazatuba, nibatuba igice kizagabanuka, kuko ni ibyo umwana w'idini ni nk'amafaranga. Iyo amafaranga nta bindi mupfana. Ntukibwire ko hari umuntu ukora mu by'Imana abihemberwa uhangayikishijwe no kujya mu ijuru kwawe. Zana amafaranga arye, iyo uzagwa birakureba. Nk'uko Abafarisayo bari bameze. Arangije baramubamba, babamba byose. Yesu ni byose babambura. Icyantangaje, ngo bwije, isabato igiye gutangira, barayibuka. Kuko isabato, abantu bishe umuntu nka Yesu batiwe baneza isabato, hari icyo byaba bidatwaye buriya. Barangije bati: "Kandi twibagiwe isabato igiye gutangira, intumbi kumuniga nta kibazo, keretse intumbi y'isabato yisanze hehe?" Ngaba Abafarisayo, ubwo bukiranutsi bw'inyuma, gukora utuntu tugaragarira amaso inyuma, imitima yaraboze. Nibyo Yesu yavuze ngo: "Mwebweho ndabazi ko mudakunda Imana mu mitima yanyu." Bana b'Imana, ikibazo kiri kutubaza ngo: none Imana weho uyubaha uti? Muri Yesaya, ntabwo Imana yapfa kwemera ibintu byose. Oya, irarobanura, iruza, ntabwo ipfa gufata byose. 26:3: Ugushikamishijeho umutima uzamurinda abe amahoro masa kuko akwiriye. Ntabwo Imana yabiyobewe. Yaba kuririmba gusa, kubwiriza gusa, gutanga amaturo gusa, yaba byakubera ikibari kijya mu ijuru, nabyo iba yarabyanditse, ikandika ngo utanga amaturo menshi uzamurinda abe amahoro masa kuko akwiringira. Ariko ibyo ntiyabyanditse kuko ni ibisanzwe. Ahubwo icyo Imana ishaka n'uyishikamishijeho umutima. Muri Zaburi, abera ba kera barimo Dawidi, 51 umurongo wa 8, ndawusoma: Dore ushaka ukuri ko mu mitima hataboneka, uzahamenyesha ubwenge. Ndatarukira 12: Mana, undememo umutima wera, unsubizemo umutima ukomeye. 18: Ni uko utishimira ibitambo mba biguhaye, ntunezerwe ibitambo byokeje. Ibitambo Imana ishima ni umutima umenetse, umutima ushenjaguwe, Mana, ntuzawusuzugura. Kubaha Imana yemera ni uko mu mutima. Umugabane munini w'abayoboka Imana, buriya ushobora kutagwa i Babuloni, ariko n'i Yerusalemu bagwayo. Bijya bisobanura ntya: dufite amadini agize Babuloni, ni Ubugaturika n'amatorero ya Giprotesitanti yishe Isabato, asenga ibishushanyo, yiyamaza abazimu, yambara impigi n'ibindi. Bakuyeho igitambo aricyo Yesu, imbabazi ukazisaba umuntu, ubwo ndavuga penetensiya na indulgensiya n'ibindi. Bakorera ibihembo, akaba aribyo bigirwa nyambere. Bigize bakuru, itorero ntirikiri irya Yesu, ni iryabo, ku buryo haba abagabo iby'Imana, bene data, ngo tujyanye mu ijuru. Ariko kugira ngo mugereho bigusaba kwaka audience, nayo itoroshye, ku buryo uvuze uti: "Mwene data musenyeri, ejo nzubaka, uzaze kumfasha guhereza umufundi," baguseka, babona urwaye. Ariko rero reverend, ndi butunde ibiti, uzunterureho kimwe, babona warasaze. Ariko abonaho ni bene, ngo ni bene data, tugiye mu ijuru. Ayo niyo mikorere imeze ityo. Abo bene data batari bo, nibyo byitwa ngo ni amadini agize Babuloni. Twagize umugisha, iyo Babuloni tuyivamo kuko ubutumwa bwari bumeze. Ariko niba mwarize amateka y'Isirayeli, hari abatararimbukiye i Babuloni bagwa i Yerusalemu. Ubwo ikizira cyahagararaga ahera, ingabo z'Abaroma zigose Yerusalemu, banga itegeko rya Yesu ribabwira ngo naho muvemo. Nimubona Yerusalemu nayo yafatanije na Babuloni cyangwa se na Roma, muzasohoke mugende. Banga gusohoka. Titus araza, abanje kuza uwitwa Garius Cestius, ariko ibyo ntibyamara akanya, yisubirira inyuma. Haza Titus hashize n'igihe, arabarimbura, bapfiramo bazize kutumvira itegeko rya Yesu. Si ibyo gusa, mu Bakorinto ba kabiri 6:14 kugeza 17, hari n'ahavuze ngo musohoke muri ba bandi. Byo nta nubwo biri kubwirwa Abayuda b'i Yerusalemu, biri kubwirwa intumwa zari zarayobotse ubutumwa bwiza bwa Yesu. Nimusohoke muri baba, ni abemera ubutumwa bakabubamo ariko butarahinduye imitima yabo. Ab'isi babana, iby'isi babikora, barya nkabo, bambara nkabo, banywa nkabo, bagakora nkabo, akantu ku kandi. Mbese ntubone ko uyasenga, ukabona abasenga n'abadasenga basa, uhereye ku rwara ukageza ku musatsi. Noneho ijambo ry'Imana rirababwira ngo nimuve hagati y'aba bandi. Ushobora kutagwa i Babuloni, ntugwe i Yerusalemu. Umanza ubutumwa bw'umuhamya ukiranuka w'ukuri yagira itorero rya Lodukiya ry'Abadivantisiti b'umunsi wa karindwi. Ntugwe i Yerusalemu, ukagwa aha ubaye mukuru, ariko ntuhinduke. Bana b'Imana, niba hari ufite igitabo cyitwa Évangéliser, aracyifashisha, cyangwa se ndakoresha iki. Mu gitabo cyitwa Évangéliser, turi gushaka ukuri ko mu mutima, icyo Imana yemera, cyangwa se uyubaha mu mutima, ibyo Imana yemera. Nahabonye. Mperutse gusoma inkuru, oh sorry, la vie commence à la conversion. Ubuzima bw'iby'umwuka nibwo buri kuvugwa, butangira kubarwa igihe uhindutse. Ubuzima bw'iby'umwuka butangira kubarwa igihe wageze ute? Wahindutse. Mperutse gusoma inkuru ikurikira. Ni umusaza umwe wari ufite imyaka hagati ya 80, sorry, 70 na 80. Ibyo nabihawe nk'ubuhamya bw'imbabazi mvajuru. Je lui demandé quel était son âge. Namubajije imyaka afite. Après m'avoir regardé quelques instants, il me répondit d'une voix altérée et tandis que des larmes roulaient sur ses joues. Amaze kunyitegereza akanya, ansubiza n'ijwi ridedemanga, ariko ubwo amarira atemba ku matama, aransubiza ngo: "J'ai 2 ans." Arambwira ngo afite imyaka 2. Tandis que j'exprimais ma surprise, ubwo nari ntunguwe n'igisubizo cye, il ajouta, yongeraho: "Voyez-vous, il y a 2 ans, mon existence était celle d'un homme mort." Ati mu gihe kingana n'imyaka 2 gusa hirya yacyo, ubuzima bwanjye bwari bumeze nk'ubw'umuntu wapfuye. Je n'ai jamais su ce qu'était la vie jusqu'à ce que j'ai connu celle qui est cachée avec le Christ en Dieu. Sinigeze menya mu buzima ubuzima icyo ari cyo kugeza umunsi nari menyeye ubugingo buhishanwe na Kristo mu Mana. Niba mwumvise iki gitekerezo, uyu mugabo w'imyaka 80, bamwe ntibakibaho, bene nk'abo bapfuye kare kandi bapfuye bashaje, yari aherutse ubwo kwakira ubutumwa bwiza, arahinduka. Icyo gikorwa kimaze nk'imyaka 2. Baramubaza ngo: "Muzehe, ufite imyaka ingahe?" Ngo: "Ufite imyaka 2." Ntawe utatangara, kuko icyo babazaga yari imyaka ye, aho yavukiye n'aho ageze uwo munsi, ariko we yivugiraga iby'umwuka. Bumiwe rero, arabisobanura. Reka tuvuge ibyo yavuze, yenda nubwo atari byo yavuze icyo gihe. Kuva n'umusore yenda kugeza mu myaka nakiriye ubutumwa, nari umurozi, nari umusinzi, nkubita umukecuru, abana mbiba minerval, isambu narazimaze, nta nk'isigaye, abo duturanye n'uje kurahura umugugu nimana n'umuriro. Mbese areba ubuzima bwe bugoye rubanda, butigeze bugira icyo butunganye. Sinigeze njya mu iteraniro ry'Uwiteka, nta mukene nafashije, Imana sinayiririmbiye, sinigeze nyihimbaza, nta cyubahiro yabonye mu buzima bwanjye. Aho nanyuze hose narayandagaje, ndayigayisha. Icyo gihe rero sinari ndiho, nari meze nk'umuntu wapfuye. Ubu niho ndiho, maze imyaka 2. Ntawe ubarwa ko ari uw'Imana igihe cyose atarahura n'iri hinduka. Ntawe ubarwa ko ari uw'Imana atarahura n'iki. Igihe cyose utarahinduka mu by'umwuka, nturiho. Igihe cyose yabwiye Nikodemo, arangije aramubwira ngo ukwiye kubyagwa ubwa kabiri, kuko utabyawe n'amazi n'umwuka adakwiriye kwinjira mu bwami bw'Imana. Noneho rero uko kubyagwa ubwa kabiri niko kugusha umuntu mu kubaha Imana noneho kwa nyako kuhe ko mu mutima. Uko niko gushaka mu iri teraniro, niko gushaka umuntu ku giti cye. Ibintu byo kwishushanya, ibintu byo kwigira ibitakurimo, ntaho byazakugeza. Kugendera muri rusange ngo nabyo bijya bigira imbaraga, nabyo bijya bigira imbaraga. Na Yesu yarabibonye, arabivuga ku buryo atugira abigishwa be, namubwiye ngo bagende ari babiri babiri, ngo haba ubwo undi akubereye imbaraga, ariko haba hari icyo atazagukorera. Akamenyero gashobora kubyara imbaraga. Kuba bino bimenyereye, wabivukiyemo, nta ntambara yabyo warwanye, nta joro wabirariye, ugakomereza iyo bageze, ariko hari itariki bizagera bikakurushya. Usaba kuba warabyawe ubwa kabiri. Nibutse abanteze amatwi, amategeko y'Imana ariyo rufatiro cyangwa se urugero rw'ubuyoboke ni 10. Iyi Imana ijya kuyagenzura mu mico yacu, iyi Imana ijya kureba uko tuyubaha, ngo mu bintu yirinda, ntabwo ijya ishukwa n'ibigaragara, ntabwo ijya ishukwa n'ibigaragara. Nibaza ko ari mu Bagalatiya 6, umurongo wa 7, avuze ngo Imana ntinegurizwa izuru. Ni 6:7, Imana ntinegurizwa izuru. Abafite Igiswahili haranditse ngo Mungu hadhihakiwi. Mbese ubwo bamwe ntibabyumva. Yeta kuneguriza izuru, hari umuntu mubana akakwereka ko mubanye 100%. Ku buryo wanavuga uti: "Se mwambi ibyo kurya," akabiguha ukabirya ukanabirangiza. Umuteye umugongo ugiye, nawe akagukurikiza mu ati kirekire akakigwa. Ubwo urumva n'Imigani 23 biranditse umunani gatandatu: "Umuntu ukarya ibyo kurya bifite ijisho rimwe." Ngo Yesu arakubwira ati: "Ngwino ngufungurire," ngo ariko mu mutima we adahuje n'ibyo ari kuvuga, ngo kuko uko atekereza ku mutima aba ariko ari. Imana ntabwo wayikora ibyo ngo uyibeshye ngo: "Mana," ngo, "ndagukunda," ngo noneho nireba hirya ngo yibwire ngo ukunda ibiki. Ni ibyo bavuze ngo Imana ntiregurizwa izuru. Aho mu mutima ushobora kuyirimanganya niho ituye, niho ituye. Akaba ariyo mpamvu kubaha Imana ko mu mutima niko dushaka uyu munsi wa none n'amategeko yayo. Abantu bitewe n'ubwenge, ubupfura n'aho bavutse, bajya bibwira ko ibyo ari Umwuka Wera no gukiranuka, ariko si byo. Imana iyo itangiye kureba ibyo gukiranuka ko mu mutima, Yesaya 32, nibaza ko ari umurongo wa 5, iyo Imana ishoye umushinga wo kureba ukuyubaha ariko gukomotse ku mutima, 32:5, nibyo haranditse ngo: "Umupfapfa bazaba batakimwita imfura, n'umunyabuntu buke bazaba batakimwita umunyabuntu." Ibi ndabisobanura nte? Hari igihe cyabayeho, kubera ko twe tureba ibigaragara, umupfapfa akitwa imfura. Hari igihe cyabayeho, n'ubu kibaho, kubera ko twebwe dufite ibipimo bya kimuntu, umunyabuntu buke akitwa umunyabuntu. Ariko Imana yo si uko. Mu gitabo cyitwa Jezikiri 312, mu cyigisho cyitwa "Muzabona ishyano Abafarisayo", aha ndahasoma, hari ijambo rivuze ngo: "Ni gute uwari wiswe umunyabuntu bihinduka akitwa umunyabuntu buke?" Haranditse ngo: "Ce sont nos motifs qui donnent à nos actes leur véritable valeur." Impamvu idutera gukora ibintu niyo ituma bihabwa agaciro. Imana ntabwo ikangwa n'umubyizi. Ibyo wakoze, niba waririmbye ushaka ngo bakubone uko wari waguze umwenda mwiza, ubwo yahise binyuze mu ikirongo. Iyo yabimenye, nitwe twafashijwe, ariko we ntabwo yafatanije natwe gufasha. Niba watanze ngo nawe bakurebe bajye bakwibeshyaho, iyo yabimenye wari uri kwiyamamaza. Ibyo byanditse muri Tragédies 416, mu insengero nyinshi ngo usanga ngo abategetsi, ngo abanyemari, ngo abacuruzi, ngo abakomeye, ngo baza ngo bakigira abayoboke b'idini, ngo ugasanga ngo zarakungahajwe ngo n'abo bise ngo le monde baptisé, abo b'isi ariko bagenze ute? Babatijwe. Ngo noneho aho nashatse ni hepfo, ngo bakagira ngo n'abapasitoro ngo babo ngo bajye babwira ngo: "Mutubwirize ibiryoshye," ngo bidakora ku cyaha, ngo bidakora ku cyaha. Ngo maze ngo ugasanga ngo abanyabyaha bidakorwaho ngo aribo batsindagiye mu bavuga ko baje gusenga. Ijuru ryo ntabwo waribeshya, ahubwo icyo ukoze ntirireba uwo mubyizi, ahubwo rireba umugambi waguteye kugikora. Ibyanejeje mu byo nsoma ngo ni uko niyo umugambi ari mu, sorry, niyo umugambi ari mwiza, mu kubishyira mu ngiro ukabikora nabi, uhabwa ingororano, uhabwa ingororano. Ariko ubikoze neza bwite, ukabinonosora, ukabihonongora, umugambi ari mubi, ntabwo uhabwa ingororano. Impamvu yaguteye gukora ikintu niyo ituma gihabwa agaciro. Tugiye mu ivugabutumwa uhunze urugo, ni akanebwe, inzara irateye, local irapanze, dukeneye intumwa zizajya kubwiriza iyo ngiyo, nanjye mwishyiremo kugira ngo umugore azahahe wenyine, ijuru ryagifumbura. Umwana uhunze se na nyina ngo atabafasha, ijuru riza abakunze umurimo bajya kubwiriza, rizi n'uhunze imirimo y'iwabo. Kandi mbabwire, mfite inyandiko ivuga ngo umuntu wese utazi gukora ngo aruhe, kumutegerezaho umusaruro w'iby'umwuka ni ugutegereza ikidashoboka. Rero umugambi niwo utuma ibyo wakoze bihabwa agaciro. Aho nturirimba ngo nawe bakubone, hari vuba cyangwa kera uzabona umugabo cyangwa umugore. Aho ntutanga ngo amabukora bijye bituma bayibagirwa, he kugira uko uvugaho kuko uri umukristo mwiza ujya ushyiraho na menshi. Aho ntuza gusenga. Ari ukugira ngo ucunge bakwizere, bagire ngo nawe uri umwe muri bo, uzajye kuvuga ngo wanguriza miliyoni bazayiheruke, ubwo nayo ukabanza ukayikoreraho nk'umwaka. None mwene se yafata miliyoni ukayimwiba, wazajya mu ijuru? Ubwo ukayimuha, ariko nawe yarabyigiye, abimaze n'iminsi, ari umushinga yashoye, ngo impamvu dukorana ibintu nituma bihabwa agaciro. Hepfo bavuze ijambo rivuze ngo bikemerwa cyangwa bikagwa, ibintu les grandes choses que toutes les yeux voient et que toutes les langues célèbrent ne sont pas les plus précieuses au regard de Dieu. Ibintu bikomakomeye amaso yose yitegereza, indimi zose zikabyirahira, akenshi nta gaciro biba bifite mu maso y'Imana. Imana yo ireba umugambi kuruta igikorwa wagize ute, wakoze. Ngaho noneho ubwo iyo yarebye umugambi, niho Bibiliya itubwiye ngo umunyabuntu buke ntabwo bongera kumwita umunyabuntu, umupfapfa ntabwo bongera kumwita imfura, kuko Imana yo iragenda ikinjira mu mugambi. Iyo ijya kuducira urubanza, amategeko yayo, ngaho ubutumwa bwatoranijwe, ni umuzingo wa mbere, urupapuro rwa 254. Amategeko yayo ntabwo ireba ngo ubu twaruhutse isabato. Mbese ubu ntitwaruhutse isabato? Yemwe, ni kubabaza, ubu ntitwaruhutse isabato? Ariko ntawamenya twayiruhutse, ntawe uri guhinga, inzu mwakinze, twaje, ariko kugeza ubu ntawamenya. Ndabisobanura mvuze iri jambo: amategeko y'Uwiteka aratunganye. 254, Message volume ya mbere, Icyongereza 217. Niko umunyezaburi yavuze, ni 19 umurongo w'umunani. Mbega gutungana kwayo, mbega kurabagirana kwayo, amategeko ya Yehova! Amategeko y'Imana ni magufi cyane ku buryo bikoroheye wayatondagura mu mutwe. Nibyo, kera twajyaga kubatizwa mu idini, bakabaza bakayatubwira tukayatondagura. Ubwenge Imana mu maso yanjye, ukiremera igishushanyo ukayivugira ubusa, wibuke kwezi umunsi w'isabato. Nibaza ko iyi nini wabaga unayirangije, ubwo aya yose ugahurutura, ugasoza kubyifuza, ntukifuze. Baragize bati: "Wa mwana yayavuze, niyinjire mu bara murabatu." Naho ku rusengero hari igitunda kitari icyacu, tukahava nta n'umuteja. Uwavuze amategeko mu mutwe yiba amatunda. Ariko kuko abantu bakunda ibigaragara, ukahava ubonye uburenganzira bwo kwemerera kugenza ute, kubatizwa. Watsinze, wavuye wiba. Ntukibe, warishyize mu mwanya wacyo, uhava wibye. Ni ibyo bavuze ngo bikoroheye cyane, amategeko y'Imana ushobora kuyavuga mu mutwe, ariko aragutse cyane pour exprimer toute la volonté de Dieu et pour s'appliquer non seulement aux actions extérieures, mais aussi aux pensées, aux intentions, aux désirs et aux émotions du cœur, ce dont les lois humaines sont incapables, car elles ne s'occupent que des actions extérieures. Ariko iyo ashatse kuvuga ubushake bwose bw'Imana, aragutse cyane, kuko yo ntabwo yita ku bigaragara inyuma gusa, ahubwo aragenda akahuranya mu ntekerezo, akajya mu migambi, akajya mu byifuzo, akajya mu by'umutima ubangukira, aho amategeko y'abantu adashobora kugenzura, kuko yo agenzura ibyakorewe inyuma gusa. Ahantu muhumbi, amategeko y'Imana agenzura hane: agenzura intekerezo, agenzura imigambi, agenzura ibyifuzo, agenzura ibyo bita émotion. Émotion, Abarundi bavuga ngo ni ibigumbagumba, kandi bo bararibonye. Nibyo, ni iby'umutima ubangukira. Abandi bapfa kubyita amarangamutima, ariko siyo, ni iby'umutima ubangukira. Mu gihe ubwo twe twicaye twaruhutse isabato, kuko tutagiye guhinga, tutagiye gukora, mu Bakurambere n'Abahanuzi 295, nibaza ko ari Icyongereza, mu Bakurambere n'Abahanuzi icyigisho cya 27, haranditse ngo kugira ngo tweze isabato ntabwo dusabwa kureka imirimo gusa, ahubwo dusabwa no kureka kuyiganira. Iyo page nini nababwiye iravuze ngo si n'ibyo gusa, ngo ahubwo no kureka kuyitekereza. None se ni bangahe ku munsi w'isabato bashobora gutekereza akavuga ati: "Ii, umunsi habaye agacyo disi, yaba atari ku isabato twa tubuto tw'uturayi mba naduteye," akabitekereza kandi twaje gusenga? Ngo urabona ye. Ngo iminsi igashira imvura igwa, byagera ku isabato izuba. Ubwo se yari iva ejo simba nameshe ya myenda? Ubwo ijuru rikandika ngo arameshe, rikandika ngo ateye ibirayi. Kugira ngo tweze isabato ntabwo ari ukureka gukora gusa, tubuzwa no kuganira imirimo, tubuzwa no kuyitekereza. Noneho amategeko y'Imana ni maremare, uyubaha uterere. Mbese ni ukuza tukiyerekana, tugaterana, ibyo birahagije. Twajya ku mategeko yose, irya gatandatu reka ritarukireho, riravuze ngo ntukice. Ngo biramenyerewe, hakaba n'abo twita kahebwe: uwaroze, uwatemye, uwanize, uwarashe, abo bo turabazi. Ariko mu rwa mbere rwa Yohana 3:15 haranditse ngo n'uwanga mwene se ni umwicanyi. Ubwo ibyo ushobora kunyanga nkakwanga ntabigaragare, babasekana imbereka mubana kwanga kandi ntuzabirabuka. Ariko ijuru ryo rireba les intentions, imigambi, rikavuga ngo uyu ni umwicanyi. Mu bitabo dusoma, abakurambere n'abahanuzi bari gusobanura iryo tegeko baravuze ngo kwikunda kose, kwikunda kose ngo gutere umuntu kwirengagiza abakene, abarwayi n'imbabare, bimushyira ku rutonde rw'abicanyi. Bakaburara urariye, bakambara wambaye ubusa, imbwa zawe zigahaga, ingarane yawe ikuzura imyenda, uyibahaye babayijyana mu birori, ukazagera igihe utwika kuko ari imyanda. Uko kwikunda, uko kutagira impuhwe abandi baguwe nabi, ushyirwa ku rutonde rw'abicanyi. Urumva se amategeko y'Imana atagutse n'andi yose? Ntukibe, ngo kungukira mu byago by'abandi, kungukira mu bujiji bwabo, kungukira mu ntege nke zabo, ibyo byose ugashyirwa ku rutonde rw'abajura. Iyo migambi icecekeye mu mutima. Narababaye nongera kwibuka amagambo madamu White yanditse ngo uburezi buriho none ngo si uburezi bukwiye kwitwa iryo zina. Tujya tugira isomo mu isi, ntimurebe nabi abarezi, ibyo bita entrepreneurship, aho twiga bakatwigisha za opportunities, uturembo wanyuriramo ngo ubone icyo kurya. Muzabigenzure, ndabibatumye, nta opportunité ibaho irenze intege nke, ubujiji n'ibyago by'abandi. Ubwo hari abo mbwiye bene byo banyumvise. Hatabaye injiji tuzacuruza, tuzacuruza. Umuntu we yajyaga acuruza, ngo agacuruza ingufuri. Uzi ko ingufuri igira imfunguzo eshatu? Noneho kuko yacururizaga mu giturage, iyo sindahavuga izina kuko harimo, yacuruzaga mu giturage, iyo yarangiza akabwira umukecuru wagurishije amashaza ye ati: "Iyi ngufuri rero mukecuru izagukingira urugi rwawe, dore urufunguzo rwawe, dore n'urw'umusaza, unyongeye 50 y'igiceri ndaguha n'urw'umwana ujyane." Urwari urwe n'ubundi akarutangaho 50. Iyo ni opportunity yahuye n'injiji. Wagiye gucuruza, agiye gucuruza, ukabona baraje bati: "Uyu sinzi ibyaha yakoze, bamuciye miliyoni 5, maze mumutere ipingu." Nkunda kubibona muri Kongo, parcelle ye yagura miliyoni 20, uvuga uti: "Ko niko ipingu rirakwica, iyi parcelle ikagenda ikaguha 8." Nawe rero ntabwo baba bagiye kukwikira imisumari, ukabona uguhaye 8 ngo ubure kuyimuhereza, ubwo ukaba wungukiye mu byago yagize. Bene abo nizo opportunity. Ntayi opportunity ni intege nke, ni ibyago n'ubujiji bw'abandi. Ugahura n'umuntu ngo: "Ayo makara wayampa?" Murama 10. Ngo yata, ngo ni 9, ngo ahubwo yaguye, ngo kugenda, ngo ahubwo ngo imvura nigwa, uretse ngo mu kanya imvura igwe, ngo turaguha 7, ngo wagenda, ngo homboka. Ubwo kabura mukanze akavuga ati: "Kandi n'ubushize byambayeho." Kuba adafite amakuru, aho bari kumuha 14 ukamwihera 9, ngiyo opportunity. Akarembo kakugaburira utagize umwuka wera ni ibyago by'abandi, ni ubujiji bwabo, ni intege nke zabo, nibyo bitunze rubanda. Noneho mu bashyirwa ku rutonde rw'abicanyi harimo abajura, abajura plutôt, harimo no kungukira mu byago by'abandi, gushyirwa ku rutonde rw'umujura. Noneho aya mategeko yose y'Imana. Murahirwe. Imana ntabwo bayishuka ngo twaje nane ngo nawe wabibonye. Oya, ireba niba waje uzanye n'umutima. Ngaho kino gitabo, "Un transgresseur peut réussir à cacher ses méfaits", inkozi y'ikibi ishobora kuba umuhanga wo guhisha amabi yayo. "Quelque criminel qu'il soit", akaba umugizi wa nabi, "voleur", umujura, "meurtrier", inkoramaraso, "adultère", umusambanyi. "La loi humaine ne saurait le condamner comme coupable aussi longtemps qu'il n'a pas été découvert." Itegeko rya kimuntu rishobora kutamwagiriza ibyaha igihe cyose atafatiwe mu cyuho. "La loi de Dieu prend note de la jalousie", itegeko ry'Imana ryo iyo ugize ishyari rirabizirikana, "de l'envie", igomwa, "de la haine", urwango, "de la malice", "de la vengeance", "de la convoitise", ububi, kwihorera, kwifuza, "de l'ambition qui sourde dans l'âme sans avoir encore trouvé à se traduire en actions extérieures". Iyo migambi mibisha icecekeye mu mutima itarabona aho iseruka inyuma. "Parce que la volonté y était, mais l'occasion a manqué", kubera ko ubushake bwari bushaka kubikora, icyo wabuze akaba ari uburyo, ijuru ribikubaraho. Niyo mpamvu mu Migani igice cya 24, Imigani 24, umurongo wa 8 n'uw'icyenda, haranditse ngo ugambirira gukora ibibi bamwita umugiranabi, imigambi y'umupfapfa niyo cyaha, kandi umukobanyi ni umuziro mu bantu. Ugambirira gukora ibibi bamwita umugiranabi, imigambi y'umupfapfa niyo cyaha. Imigani 15:26, Imigani 15:26 ho haranditse ngo imigambi mibi ni ikizira ku Uwiteka, ariko amagambo anezeza aramutunganira. Ntabwo Imana iba ari icyaha kuko umaze gukora icyaha ako kanya, ahubwo niyo ugifite imigambi yo kubikora, mu ijoro baba babyanditse nk'iki? Nk'icyaha. Noneho ni kugira ngo twese muri uyu mwanya buri wese aharanire kujya arareba uko abanye n'Imana. Hehe? Mu mutima, kuko iyo hirya niyo urugamba rubera. Ngaho nicyo cyateye Yesu kubwira Abafarisayo amagambo y'inshyushyu, nanjye numva navuga uyu munsi nkayibwira tukayabwirana. Matayo 23, Matayo 23, umurongo wa 4, arababwira ngo, sorry, wa 24: "Mwabarandasi bahumye mwe, mumimina umubu ariko ingamiya mukayimira bunguri." Ibi se bisobanuye ngo iki? Aba bagabo b'abanyedini bari bafite utuntu duto turamutse tubuze hatakwangirika byinshi baha agaciro, hakaba ibindi bintu binini by'imigogo bibura, iby'umwuka bikaba byangiritse, ntibabihe agaciro. Nuko Yesu arabareba, arangije arababwira ngo mumimina umubu ariko ingamiya mukayimira bunguri. Mbese uduto mutwitayeho. Ubwo duhereye kuri urwo rugero yari avuze, kubwo kwirinda bari bategetswe kwirinda ibizira, nuko ngo Umufarisayo yajya no kunywa amazi ngo akayayungurura, atari isuku ya none yo kwa muganga, ahubwo kugira ngo atajyamo ka mikorobe akaba ari akanyama kazira. Nicyo babikoreraga, bakayungurura pe, bakayungurura. Ariko uwo wanze kurya akanyama kazira kabonwa na mikorosikopi cyangwa gato cyane, yaraye apanga ngo Yesu agomba gupfa, ngo ni ukumukegeta. Mbese ibyo binini ntacyo nta mwanya babiha, ariko ako gato ko bagahaye agaciro. Muzasome Mariko 7, muhere ku murongo wa 9 muzageze 13, ngo baraza bashuka abizera. Abizera bari basanga mu itegeko rya gatanu ribabwira ngo wubahe so na nyoko kugira ngo uramire mu gihugu Uwiteka Imana yawe. Iryo tegeko ryari risanzwe. Noneho ngo bo baraza barababwira bati nibyo, iryo tegeko rivuze ibintu bine. Ndabisubiramo, bivuze ibintu bine. Abakurambere n'abahanuzi, icyigisho cya 27 birasobanuye ngo ni ukujya uborohereza imitwaro yo mu buzima, birasobanuye ngo ni ukwita ku cyubahiro cyabo, gatatu ni ukubazengurutsa umurunga w'urukundo, kane ni ukubabera inkingi n'umuhumuriza bageze mu zabukuru. Ngibyo ibivuze ngo wubahe so na nyoko: kwita ku cyubahiro cyabo, kuborohereza imitwaro yo mu buzima, kubazengurutsa umurunga w'urukundo, kubabera inkingi n'umuhumuriza bageze mu zabukuru. Mbese ubwo biravuze ngo mama ntakaruhe ufite imyaka 18, yararushye atarakugira, ubu aragufite ntakongere. Ku ruhu nicyo byari bisobanuye muri iryo tegeko. Ngo ariko Abafarisayo bakaza bakabwira abizera ngo nuba ufite icyo uri bufashishe nyoko warwaye, wambaye ubusa, waburaye, ngo ntukimuhe, ngo ahubwo ukijyane ku idini ugiherembera cyangwa umuyobozi w'idini w'icyo gihe uko bamwitaga, ngo nibwo uzaba utanze ituro rikaze rikaze, ngo ryitwa korobani. Igice nakibahaye. Yesu arababwira ngo mwajyajyamo ngo muhindure ubusa amategeko y'Imana, gukomeza imigenzo yanyu. Mose yababwiye kubaha so na nyoko, ngo namwe murabwira umuntu ngo ntakabikore, ngo ahubwo ngo abazanire kugira ngo akomeze imigenzo yanyu, ngo hari n'ibindi bibi mukora nk'ibyo. Ibyoroheje bakabiha agaciro, ibikomeye ntibabihe agaciro. Nicyo cyatumye Yesu ababwira ngo mumimina umubu, ariko ingamiya mukayimira. Iby'ubu se byaba bimeze bite? Buriya hari utuntu tubaho tugaragara inyuma, utuntu tubaho twinshi tugaragara inyuma. Bibiliya wayizanye, ni byiza. Amateraniro wagiye, sawa. Hari n'abagira jiya, hari n'abagira na doruka, abagira Noheli, hari abagira Pasika. Utuntu tubuze nta kibintu by'Imana byaba. Ndasubiramo: utwo tuntu tubuze, nta kiby'Imana byagenda ute? Yesu yavuze 25/12. Ubwo Noheli itariho n'ubundi ntiba mu byanditswe. Mbese hari utuntu abantu baha agaciro. Doruka ajya gupfa yaravuze ngo muzayamubikira azasanga yaragwiriye. We yafataga amafaranga ye, agafata ubudodo bwe, agafata igihe cye, agashona imyenda. Ngo n'ibyakozwe no 9, yarangiza akareba imbabare akageza ute akazi. Nawe uhimba akantu wicaye ngo mujye munzanira n'aya Doruka yarayamutumye n'Umusamariya mwiza, ngo muzane y'Umusamarita arayatanga, yarayamutumye. We yasanze umuntu w'inkomere, aramufata, akodesha icumbi, agura elayo, aramwomora, asigira ba nyirinzu amafaranga bazakomeza kumwitaho. Nawe uri kuvuga ngo ngaho mpaye Umusamariya, niwe washyizeho iyo kampani ngo ijye irafunguza. Utwo duto ugasanga nitwo duhawe agaciro, ariko kwera ko mu mutima, kwera ko mu mutima. Abandi bati reka agakiza kaba ku mutima, ubwo akarya uko ashaka, akanywa uko ashaka, agasa uko ashaka, agasokoza uko ashaka, akisiga, agatobora, n'inzara akamanikaho n'izindi, ngo agakiza kaba hehe? Muri bino bitabo baranditse ngo your inward shows, sorry, your outward shows your inward. Ngo uko usa inyuma ngo bihishura uko wabaye mu mutima. Burya nta uvuga nabi ngo yape, ngo ni uko ngo byancitse, ngo ariko ngo ku mutima nta n'ibihari. Uzabaze, nta uvuga nabi kandi ku mutima hari heza. Nta urya nabi ngo yambare nabi, asokoze nabi, kandi ku mutima ho ari heza. Ibijya kuba bibi bihera he? Nuko bigatobokera inyuma nk'ikibyimba kinini. Uwo muzabona inyuma bizaba byarahereye hehe? Imbere. Ntimukabeshyere imbere ntihaba heza ngo inyuma use nabi. Wambike idirishya, wambike uburiri, wambike ameza, ibindi bambika n'ibikira, intebe z'iwawe zigira amashati, wandike amabere n'amatako, ngo agakiza kari ku mutima. Uko wabaye imbere niko wagaragaye na hehe? N'inyuma. Bana b'Imana, iby'Imana ishaka ni ukuyubaha, ariko gukomotse hehe? Mbese nta nubwo ndi kubona mfite ururimi rwabivuga, ariko nibura amayeri abantu bakoresha bahisha amabi yabo, amayeri abantu bakoresha bishushanya ngo ibyabo bitazagaragara, uwagira ngo abe ariyo bakoresha bihana ngo bereke umutima. Ni icyo Imana ishaka, nguko kuyubaha kuyinezeza. Noneho nerekera ku ntambwe ikomeye ijya gusoza: iyo washoye umushinga wo kubaha Imana ku mutima, dore impinduka zikurikira. Icya mbere, nibwo uba umwana w'Imana. Ngwiki? Nibwo uba umwana w'Imana. Nsubiremo: umwana w'idini n'umwana w'Imana ni abantu babiri bagenda ute? Batandukanye. Umwana w'idini wumva amategeko yaryo, agakora uko bamubwiye, akagera aho bamweretse, akabarengera, akababuranira nubwo baba bari kuvuga nabi n'ibitajyanye n'ukuri. Umwana w'Imana ni wa wundi ushaka gukiranuka ko mu mutima, wowe atari abandi bazajya mu ijuru. Nagira amahirwe ubwo bwaka akabwanduza abandi, bakazajyana mu ijuru. Ndagerageza gusoma bimwe mu bitabo. Mu gitabo kimwe cyitwa Ibwirizabutumwa n'ubundi, 263, "Rien ne peut remplacer la conversion", nta kintu na kimwe kigomba gusimbura kwihana no guhinduka. "S'ils ne sont pas convertis", baramutse batarihanye ngo bahinduke, "tous, grands et petits, sont sur le même pied d'égalité", abantu bose, ukomeye n'uworoheje, ntacyo baba barutana. Ubwo icyo twarutanwa aha ngaha si amafaranga, si igihagararo, si ukuza kenshi, oya. Icyo turutanwa ni ukwihana no kugenza ute? No guhinduka. "Les humains peuvent passer d'une doctrine à une autre", abantu bashobora kuva mu nyigisho bakimukira mu yindi. "Les chrétiens peuvent passer du catholicisme au protestantisme", abakristo bashobora kwimuka bakava mu bugatolika bakaza mu giprotestani, ni nako byanagenze. "Et pourtant ne rien comprendre à la signification de cette parole", ibyo byose bakabikora batarasobanukirwa n'aya magambo avuga ngo "Je vous donnerai un cœur nouveau", nzabaha umutima mushya, ni Ezekiyeli 26:6. "Le fait d'accepter de nouvelles théories", kuba warayobotse inyigisho nshya, "et d'adhérer à une église", kuba warabaye umuyoboke w'itorero, "ne procure à personne une vie nouvelle", ntawe bibaye ubwishingizi bw'imibereho mishya. "Même si l'église dont on fait partie repose sur les véritables fondements", bona n'ubwo itorero waba warayobotse ryaba rishingiye ku nyigisho z'ukuri. "Le fait d'appartenir à une église", kuba warabaye umuyoboke w'itorero, "ne saurait se substituer à la conversion", ntibizigera bisimbura kwihana no guhinduka. "Avoir son nom sur le registre d'une église", kuba izina ryawe riri ku rutonde rw'ayandi mu bagize itorero, "n'a aucune valeur pour quiconque si le cœur n'est pas véritablement changé", nta gaciro byagira ku muntu wese niba umutima wawe utarahindutse by'ukuri. Bana b'Imana, icyo ni cyo cyo guharanira. Reba niba umutima wawe warahindutse. Niba ubaha Imana, uyubahe hehe? Mu mutima, nicyo ijuru rishaka. Nongera nsome nihuta igitabo kimwe cyitwa Levez vos yeux aho, Levez vos yeux aho, urupapuro rwa 55, cyangwa se ku Bongereza ni The Upward Look, ni page 55. "Si ce fait de prétendre avoir une vérité supérieure à celle des autres dénominations ne nous incite pas à une consécration plus profonde", kuba kuvuga ko dufite ukuri gusumba uko andi madini yose, nibiramuka bitaduteye kugira kwera kwimbitse, "à une vie plus sainte et plus pure", tukagira imibereho irushijeho kwera kandi iboneye, "à quoi nous sert-il d'avoir cette vérité?" None kuba dutunze uko kuri byaba bimaze iki? Kandi niba dufite ukuri gutandukanye n'ukw'andi madini yose, umwanditsi aravuze ngo ariko kukaba kutaraduteye kwera, gutungana no kubonera kwa kundi kwimbitse, none byaba bimaze iki kuba dutunze uko kuri? "Il aurait mieux valu pour nous n'avoir jamais vu la lumière de la vérité", icyajyaga kuba cyiza iyaba tutari tugeze tubona umucyo w'ukuri, "plutôt que de prétendre l'accepter sans qu'elle nous sanctifie", kuruta kuvuga ko twemera ukuri ariko kutatwishisha. Bana b'Imana, murankundira mbabwire ngo inyungu ya mbere wunguka iyo washoye umushinga wo kubaha Imana mu mutima, nibyo biguhindura umwana w'Imana. Muri Ministère évangélique, ni urupapuro rwa 360, haranditse ngo Nyagasani yanezezwa no gutunga abizera batandatu bahindutse by'ukuri kuruta 60 bafite ishusho yo kwera ariko batiteguye guhinduka. Ndetse n'ikijya gituma ubutumwa butukwa ngo ntabwo ari abapagani rwimbi bo hanze, ngo ahubwo ni abo muri bwo, ni ababubamo ariko badafite imico isa nabo. Ndetse ari nacyo gituma icyakora ntawabigira urwitwazo ngo nanjye ngo nari kuba mu butumwa bwiza, ngo aransitaza. Nawe waba ushaka gusitaza? Ubwo se umuntu agiye gupfa akaba yapfunditse umugozi agiye kwishyiramo ngo ibyo birangire, wavuga ngo utansiga nanjye nshyiramo ngo uherekeze? Ibyo wabikora? Ubwo yabinaniwe nawe ukaba ubigaye, wisubira inyuma, ahubwo jya muri uwo mwanya yananiwe guhagararamo. Ntukiteteshwe. Ngo ubigire urwitwazo, kuko mu byanditswe byera haranditse ngo iri torero ry'ukuri ririmo intama n'ihene. Ubwo uduhene rero nta kundi, umurizo uzahora hejuru. Iri torero ry'ukuri ririmo abapfu n'abanyabwenge, nta kundi rero abapfu ni abapfu nyine. Itorero ry'ukuri ririmo umurama n'ingano, umurama nyine ni uwo gutwika. Itorero ry'ukuri ribamo urukungu n'amasaka, mu rukungu nyine ntacyo waryaho. Ibyo nta n'igihe kizabaho ngo bye kubuko, ariko ntibizabuza abakunzi Imana kuyiyoboka, bagatambuka bakajya mu ijuru. Noneho ku ntambwe ya kabiri, iyo washoye umushinga wo guhinduka, nibyo bikugira umucyo n'umunyu w'isi, nibyo bikugira umucyo n'umunyu w'isi. Matayo 5:13: muri umunyu w'isi, muri umucyo w'isi. Umudugudu wubatse ku mpinga y'umusozi utabasha kwihisha. Ibyo mvuga kuri uyu murongo ni ibiki? Bakristo, mu nyumve. Hari ibigereranyo Bibiliya yagiye iratanga, rimwe na rimwe kubera intege nke n'ubwenge bwacu bugufi tukabyumvanga ariko ntitubyumve neza. Muri ibyo bigereranyo harimo no kuba umunyu, muri ibyo bigereranyo harimo no kuba umucyo. Ndagerageza gusobanura uko nshoboye. Umunyu ufite imimaro myinshi, ariko izwi ni ibiri: urinda ibyo kurya kubora, ukanabitera uburyohe. Si ibyo namwe muzi hari? Ariko niba mwarabigenzuye, ushyirwa mu byo kurya bikaryoha. Iyo operasiyo biryoshye yarangiye, uwawugutuma ntiwawubona. Ubwo bisobanuye ngo biryoha washize, kuko ushongeramo. None namwe muri umunyu w'isi. Umuntu wese wahuye n'ihinduka ryo mu mutima ahagaze mu isi ari muganga, abandi bose bamuri imbere ni abarwayi. Ubwo uri muganga, abandi turarwaye. Ndi muganga, ubwo namwe murarwaye. Bari kumfata ariko nanjye ngufata. Aha nabonye hari abaganga. None baganga, umurwayi yaruka nawe ukaruka, ahiswe mbese, mukaba muri serivisi, ugasanga mu gitanda ari muri ubwo nawe wavuga ngo anteye isesemi, hey! Nawe uburwayi bakujyamisha ku kindi gitanda. Kandi uwabaza ngo iyo salle irimo abarwayi bangahe, ntabwo bavuga ngo harimo bane na muganga, ahubwo muganga warwaye nawe ninde? Ni umurwayi. Ni batanu nawe urimo. Ibyo bisobanuye ngo iki? Mariko 2:17, Yesu yaje mu isi aravuga ngo abazima si bo bifuza umuvuzi, keretse abarwayi. Sinazanywe no gushaka abakiranutsi, njye naje kwishakira abanyabyaha.